to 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 gut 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 to waribonye ndegaka yes nawe ibintu wabikora nta bintu birenze mu gukoresha telefone yawe na application imwe ya CapCut bikurikiye nonaha mwigishwa na editinga kuri no channel yari yagasobanuye then nabihinduye kubera ko nasanze ko nta kintu ndi kubigisha ariko izi video ngiye kuzajya nkora buri cyumweru zigiye kuzajya zibageraho zizajya zibafasha kwiyungura ubumenyi ufite telefone yawe unkurikire step by step biragusaba kuba ufitemo application ya CapCut application ngiyo ikandaho then bigusabe kuba ufite video yawe wakoze ushaka kuza kugaragaza ngiyo ikandeho urabanza ufate video iri free urabibona mu video nafashe y'ahantu nakoreye nta kintu cyari gihari bifate nk'umunota umwe uri ku ikamera bisanzwe nta muntu uhari uri kubibona ko nayikameye nta muntu uhari urabona ko nyuma aribwo nahagiye tukanda hano abona ya video nta muntu uhari urabibona mbo urabona ko ifite nk'umunota yeso hano uhita uyikata mbo turi gukata naha ibintu nzabigisha mu gihe gitoya turabona ko mise nyikata then iyi ngiyi uyihutishe nimba araha ushaka gutangirira nshaka gutangirira naho uhita uyikata ntiyahandi gukata ntiyahandi uhita uhakata noneho iyo mo hagati nshaka kuyisiba iyo mo hagati nshaka kuyisiba urahita uza kandi hano aha urahabona hano ho gusiba ni ibintu byoroshye ukurikire ino video abona ko nyisebye noneho uhita uza kuri iyi yawe y'igikorwa iyi nakubwiye kuri furi iyi ibanza nta muntu uhari uhita uza hano kuri iyi ya kabiri hanyuma uhita uza ukandi hano tuzo kandi hano urabona ucyakanda ihita ijya munsi y'iyi ihita ijya munsi y'iyi urayibona ngeyi uhita usa nk'uyitsindagira uyisubiza inyuma inyuma nyuma ya ya video urayibona ko ihise iza hahandi bo kore video yawe nk'ibisanzwe ukingure tayari noneho aha niho nyirizina ukeneye kwiga kumenya aha uzareka wa muntu wawe aze nibura nagera uhagarike wikandeho ya video yawe washyize munsi uhita ukanda hahandi wo gukata nahakweretse ko ari hano uhakande wihutishe uhita ugera hano wongere ukate nahakweretse ahantu ho gukata kari hano tayari noneho iyi ngiyi use n'uyi nayo yikate uyihutishe nayo urendire aho agiye kugenda naho uyikate hano nayikase noneho aka ko hagati uhita ugasiba naberetse ko gusiba ari aha munsi hano ni ibintu byoroshye cyane tuzagenda tubibona mbo ubwo mbereke ko tugiye gukora ka kantu ka aha ngaha hano hagiye kwinjira mu muryango
naho bikomerera kandi naho ugomba kwiga kumenya. Zaza ukande hano urahabona kandi ushyakanda n'undi ufite uza wongere ukande aha tayari. Murabona hano ko biba bigomba kwirodinga bikava kuri imwe tayari, abona ko byakunze mbo. Urabona ko ya video yanjye wayiterura asha kwa mukoresha ari hejuru cyangwa ari hasi, twe dushaka kumukoresha ari hasi ari kwinjira hano tayari mbo. Uhite wongere uyikandeho uze iyi application ifitemo utuntu twinshi, uhite uze ukande hano urahabona uhakande. Nimara kuhakanda uhite uze ukanda hakabiri uhakande, urahita ubona aka kantu kari kuzamo ugakarage ugakarage bitewe n'aho ushaka ko umuntu wawe aza kuburira tayari. Ndabona ni agakanzu. Ukimara kugakanda urahita uze ukande n'aka kantu kaguteranya so ugakandeho. Numara kugakandaho uhite ya video yawe usa nk'uyihutisha, urabona ko ari kugenda buriya muri ka kantu uri kubibona. Urangiza uhita ufata ka kantu kawe gahagaze ukimura usa nk'ukazana hano tugafata ukigize inyuma ho gatoya ukurikije aho wa muntu wawe yarengeye. Urahabona aho ngarukirije angeze uhite wemeza hano, wemeza kuri bivi tayari. Umukimara kwemeza itongera kandi hano hari vi hasi aha urahabona naho kandi tayari ya video yawe yakoze. Reka nsubize inyuma turebe neza ko byakunze. Urabona umuntu aboreye hehe mu rukuta deni. Noneho no mu gusubira inyuma mu kugira ngo asohokemo naho ni kuri uri bubikore. Dore ya video ya kabiri aho yasohokaga naho nta kundi turi bwabigenze ni kwa kundi turaza dukore hano dukate n'ubundi akantu gatoya twifashisha mbo. Tugakate n'aka ngaka tuba dukeneye aka konyine, hanyuma tuze n'ubundi hahandi naberetse ariho hano tuhakore. Tuhite twongera dukore hano iyi video, nzi ko nuyisharinga ikagera ku bantu benshi nzajya mba kureba video nyinshi ndetse no mu gihe gitoya mbo. Murabona ko hahandi bise bikora tayari. Noneho hano naho urahita uza ujye hahandi hirya urahabona urahita uza ukandeho hano uhakande uhita uza ukande hano ku ka kabiri nk'uko nari nabiberetse n'ubundi bwa mbere n'izindi video ni gutyo uzajya uzikora uhakande urangize nuko ugacurukure. Urabibona ugacurukure then nimba ari aha ukaba ushaka ko avamo uraza wenda kuti ararengera aha sibyo, urahita uza kandi kuri ka kantu ko guteranya singaka ugakande haze gukuramo.
ariko niho se n'uwihutisha uvuge ati umuntu wawe ushaka ko aburira hano ntituze ufate ka kantu kawe ugasubiza inyuma aha uhita ukanda kuri ya vi nakweretse ngiyi uyikandeho tukandana hahandi munsi ngaha tayari noneho reka uze ubibone neza ukuntu fito yawe yabaye urabona yinjiye hano hano ni ugusohokamo yasohotsemo nta kundi wakora video bitari uku nguku ngeze kugenda neza nuko rwose yes ntabwo nashatse ko video iba ndende kanda subscribers cyangwa se usharing video by'umwihariko buri cyumweru nshaka kujya mbaha video ebyiri cyangwa eshatu zibigishwa wakiga kweditinga comments like share ni ibintu by'ingenzi cyane kandi nawe utanabikoze icyangombwa ni uko ureba ibintu bikagira icyo bikwigisha bye bye ambo nari narakwereka uko usevingamo iyi video uraza uhita ukanda hano ntabintu biba bigoye uhakande then urabona iyo uhakanze urarindira kakava hano kakaza kakuzura video yawe ikaba wayikoze sawa sawa rero yari cane yagasobanuye ariko nshatse guhinduramo uko wakora video uko muzagenda mubikunda niko nzagenda nkora ibintu byinshi bitandukanye bye bye.